ibibazo, ujye wambara neza wisiga utuvuta, bizengereza abazimu kandi byica iperereza. Abo nako ntabwo kazi. Numva bayiririmba ariko ntabwo nyizi neza. Iyo uzi basi. Mfite igihe nzaririmbira. Donc muri remisi ntabwo uri mu mavuta. Ubu ntabwo ndi mu mavuta yo kuririmba. Igihe nzaririmbira indirimbo pe ku buryo izagera no ku Mana ikayumva. Kandi reka twibutse abantu bari badukurikiye. Bibutse ka kandi njya nkubwira ngo ubabwire bakore subscribe, like, share ndetse na comment. Ibyo se nzabihoramo none. Niko bimeze, twe tubihoramo kubera yuko impamvu tubihoramo ni ukubibutsa nyine kugira ngo bamenye ko sub tuyikeneye, bamenye ko share nayo ikenewe gutangwa kugira ngo iyi message tuba twatambukije igere ku bantu benshi bagiye batandukanye badukurikiye. Ya babwire mukore subscribe, like, share ndetse na comment kuri YouTube channel yacu. Ariko se kakana ko gahora kananira kukavuga, niyo ndi mu rugo ndakivugisha kugira ngo sapuriya subscribe subscribe. Nawe ubikora nkana subscribe subscribe. Oya, uyu munsi ngiye kukakwigisha. Turahaguruka kuri kamera nuko wakamenye. Aha, uyu munsi ushaka kugira ngo uvuge ikintu umuntu ari kuvuga, umureba ku munwa. Noneho undebe uko uburyo kindi buze kwa ndimo kubivuga. Nurangiza ubikore nkuko mbikoze. Subscribe. Subscribe. Oya, subscribe. Subscribe. Aka kantu ko kananira ariko ni ukubera iki kandi nta kintu gipfa kunanira. Subscribe. Subscribe. Ubu aka kantu ko kuzi bari gutanga miliyoni koko Mana yanjye ni satani. Uzi ko kansinda bari n'ikizamini abandi bakarya amafaranga koko n'ukuntu mva nyakunda. Okay, Joe, tubwire ijambo uzi.